Yabujije umukobwa wa Farawo amahoro imuteza icyokere maze ahitamo kujya kwiyuhagirira mu rufunzo. Ariko biranatangaje cyane, mwene data. Umugambi w'Imana urakomeye cyane. Nagira ngo nkwibutse ko uyu mukobwa yari umukobwa w'ibwami. Iwabo hari hari amapisine, hari hari inzuzi nziza, hari hari amaravabo meza, hari hari amabinwari meza, ahantu ho kwiyuhagirira hari heza. Imana ishimwe. Ariko kubera ko Imana yashakaga kugira ngo igeze Mose mu mugambi wayo, imwohereza kwiyuhagirira ahantu hasuzuguritse cyane. Imana iturengera, ahantu haciriritse. Nanjye gutya ntabasha kujya kwiyuhagirira kuko ni ahantu habi, mbese ni ahantu hadashimishije nyine hatiyuhagirira umuntu wese ufite agaciro nk'umukobwa wa Farawo. Ariko kubera ko byari mu mugambi w'Imana, Imana iteza iki cyokere. Ngo nuko ngo bageze ku ruzi, abaja barimo baragendagenda, ngo babona ngo ababona akantu kari kureremba hejuru y'amazi. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ngo babona ka kato.